Ndi Papa Sava. Ko umwana yari ashyushye icyo gihe. Reka da. Nawe ko yari aregeye kandi yatokombeye. Ariko rero reka mbabwire, Papa Sava na Digidigi, Ni uko wenda abakobwa nabo bageraho bakirarira, ariko nabo barabikunda. Abeshya se. Reka babwire, uretse ko nyine akaryana mu ihurura hariya hepfo kagerayo naho. Ariko reka njye mbabwira, mbungura inama mwa bagabo, ntabwo ari impamvu yo kubikunda cyangwa iki. Ugejeje imyaka, biriya nabyo biba mu by'ibanze. Si uko se harya si byo bita bya nuza bya besoin disponible? Oya, besoin primaire. Ah, besoin Mu primaire. by'ibanze. Besoin By'ibanze, primaire. Primaire. Besoin primaire. Ni ukuvuga ngo wariye, nta kibazo ufite, ufite umutekano, ariko ukaba ugeze mu bihe byabyo, bihita biza bikubwira biti: "Niko yewe muntu." Urumva, iyo umuntu amaze guhaga, hazamo noneho icyo bita gukenera guhagwa cyangwa guhaga. Ibyo bintu nyamara. Ariko abagabo Bigoye. Ese ndababeshya? Ngaho komeza utubwire. Ndabeshya se? Oya, komeza utwibwire. Nibyo nababwiraga. Ubwo njyewe nari nakoze mission engagée programmée, pas de retour, pas de pardon. Reka da. Umwana ndamubwira nti: "Ntukure telefone ku gutwi, kuko ugomba kuza paka ugeze mu rugo." Twumvikana ko ibintu byose bigira, ngenda nabiteguye nk'uko uzi abasirikare bategura igitero simusiga. Urumva, ku buryo iyi affaire ukuntu yari imeze, yari gutangira hariya kuri étage ya iy'umugabo ufite étage itukura. Iriya oya, ndamuzi, niwe ko ari ihari yonyine. Oya, ni kwa Kanimba byagomba guhera, kandi ubwo akanyura hariya munsi yo kwa Kanimba nyine, agahita akubita hepfo ku kadukuru. Urumva, asa n'usatira hariya ku materasi iwawe, hariya ku gashyamba k'iwawe, aka gashyamba kari hepfo aha, akazamuka agahita yinguka kuri kariya kararo. Noneho yagera ku kararo agahita akubita, agahita akororinga. Reka da. Ubwo aka kanyura munsi rero. Oya, gukuringa ni ukugendesha inda. Ruye. Ni ukuvuga ngo yagombaga kuza aryamye ku biti. Abasirikare, urumva? Urumva? Nakubwiraga ngo aratanga igikoma. Kuza aryamye ku biti hejuru. Ubwo njye nari numvishe kukanyura Oya, munsi. yagombaga gukororinga akaza ruguru, niho abantu barebaga abantu bambaye udupfukamunwa babaga bahagaze. Yagombaga rero kuza aryamye ku biti, agahita amanuka agakubita panya kuri cya gishyitsi kiri munsi y'imingoti, akazamukira Akagica ruguru, inyuma. Akagica inyuma kuri ka kagunguzi, agahita azamuka n'iwanyu ngo pi. Byagombaga byose gutwara iminota itari hejuru y'5, ahantu ibirometero 2, adakuye telefone ku gutwi mwangaje. Ubwo kandi ubwo nari natokombeye, nari nashyushye, umutima utera kurusha urushinge rw'isaha, nabaye neza neza nk'icyuma bagiye kunagurira kuri enclume. Oya, enclume. Enclume, cya cyuma banaguriraho ibyuma bimaze Kimwe gukora. bacoreraho. Bakurikirana. Kimwe bacoreraho. Nari nashyushye, naciye, natokombeye neza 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 neza, kandi ubwo mu ipantaro nabyo ni neza pe rwose, ni nk'igihumyo kiri kuzamuka mu butaka. Urabona ukuntu kiba kizamura Nabwo n'umutwe mu bw'impeshyi. butaka kimeze ukuntu. Wari wamanitse idarapo. Papa Sava, nawe namanitse idarapo, ariko napanze mvuga ni akihatunguka ni uguhita nterura nkubita hasi, mpyasura faster faster, nta bintu byinshi, amavubura anyavusha, ku buryo umugezi wagombaga gutemba aho ngaho akiyamungu, nta mwenjenyeri wari kuwutangira utari kuva mu nzira yo guhita arohama. Reka da. Njyewe nari kumukubita inyarwanda bukamukereraho. Kandi rero Oya. Papa Sava. Ndirimba, uzi ko abadigira, njyewe umwana wo kwidigira navuze ndamwiteza kugeza ku munota. Papa Sava. Ubeshye se. Ubu Digidigi wabona ari ubugambo gusa. Jewe! Nta n'icyo ashoboye. Njyewe Tubireke ibyo, tuzabyiga. Njyewe ntabwo. N'ubundi se ko tutamuzana ngo tumushyire mu kubikora? Tubwire, Ngaho byarangiye. komeza Uzi ukuntu tubwire. byaje kugenda? Umukobwa yageze aho. Nyine naramubwiye, iyo gahunda yose turayinoza. Ndangije ngiye kumva numva ku rugi Arahageze. arakomanze. Urumva, ntajya ubwo mpita nza nidunda meze nk'impaga, nza nidunda. Ubu uratatse. Ngo nataka nakuyeho akarido, ndebye ngiye kubona mbona ari kumwe n'abashinzwe umutekano mu mudugudu. Bati: "Turabafunze rero." Umva se, mba ndakinguye, ndasohoka, mba nikuse umuryango ukuntu. Bati: "Salama zako?" "Ni salama kabisa." Bati: "None uyu mwana ko ari kugenda abaririza iwawe, kandi bibujijwe gukora ibintu by'ingendo za hato na hato, bimeze bite?" Hano bankubise ingingo, ndeba hirya, ndeba hino, mbura ibitekerezo, ndicara, numva birancanze. Ariko Satani arangoboka muri ako kanya, abankubise igitekerezo cy'inyamibwa cya karabutaka, mba bakubise ikintu bita ikinyoma cya original. Ndababwira rero bavandimwe, uyu mwana mubereye nyirasenge, yaraje aje kureba umuceri, urumva? Ariko nawe ko kuri injiji koko, nyirasenge se uri umugore, uri se wabo wanjije. Reka nawe byakubaho buriya aba ari ugucanganyikirwa. Umuntu aguye mu bintu by'ibibazo nk'uko abura ibitekerezo rimwe na rimwe, akagenda aparanganya nyine ibintu by'ibigambo. Ndababwira uyu mwana yaraje gufata umuceri, murabona ko ibintu bikaze, ariko bandeba nkabona ntabwo bashira amakenga, mbona bararebanye banyuzamo ijisho, ariko urumva nyine barikaruma ko n'andi mahitamo batoke. Umwe wari uri aho ngaho ati: "Ingia ndani, leta muceri." Urumva nsigaranye ibiro 2, mba ndinjiye ndawudaha umuceri, mba ndawuzanye, ndangije mbwira akana maze unsurize bo mu rugo ubabwire bihangane. Kati kambera akanyamujyi wa muvandimwe we, akantu k'agashapu ni iki? Kati sawa. Baba barasohotse, ariko ndimba mubwiza ukuri, kuva uwo munsi umutima watereraga hariya hepfo. Urumva ndangije neza neza neza, mpita fini, namera nk'igihumyo cyakubiswe n'izuba, mera nk'imboga zakubiswe n'ubushyuhe. Ngiye kumva numva ka kana ko hepfo nga Shamva ko bavuga kahise kamera nk'umwana w'igitoki cyakuze, mera nk'uguye muri barafu neza neza, mba ndazimye. Korona iragatsindwa niba irakamubwira akapfa irakasha katamba mu birenge wakavuna umuheto. Korona sha, nguzi ibyo nkoreye. Ariko ubundi tuvuge ibintu dusubire, ni tuvuge ibintu dusubire ku bindi. Korona sha. Ubundi digidi Urinda gutuka korona iyo ngiyo ngo irakahambirwa, irakakobwa no mu rugo, irakwikorera isaso ku manywa, irakapfa nabi, irakakambakamba, uyituka ibitutsi bingana bityo. Ubundi reka nkubaze, mu by'ukuri ubundi baravuze bati abantu nibagume mu rugo, nawe nibwo ugiyeho ugiye gupanga ubusambanyi. Ubu ko utasambanye, ubu nturiho, ubu warapfuye. Ndimba, urabona ameze gute? Ubu se ndiho? Ubu ndihora? Niba ntarapfuye se, urabona ntarapfapfanye ngapfakara ngapfuraguzwa? Oya, ahubwo iyo upfa bakagushyingura bikagira inzira. Ntabwo nasohokaga icyo gihe, ariko iyo nsohoka nkakubona n'uwo mukobwa, nari kumutanga n'izina ryiza. Ni uko mbwiye. Ariko reka digidi, uretse ko wenda ku mugani Papa Savara bivuze neza ati nanjye iyo mpaba nari kugutanga, ubwo wumvaga ibyo ngibyo bifite ishinge? Ese wowe ntabwo wakwishyira mu mwanya w'abarimo kukubwira bati mwubahirize ibi? Ngombwa noneho ngo munsamire hejuru umunani. Mureke umunani tuve mu n'amagambo. bwo byo gupfapfana no gupfa no kugira gute, dupfunyike impamba imbere y'imbavu. Mama Sava, iyo teremusi irimo iki? Irimo igikoma. Harimo igikoma. Cyane se. Cyangwa ndimbati. Ngo iki? Siyo wakintumye se? Igikoma? Ubu uyu mugabo yiriwe yicaye ahangaha yanze kugira icyo afata, ategereje igikoma. Ugikuye hose icyo gikoma? Ego, ngikuye kwa Gerard. Sibyo ibyo bari gukora byonyine, nibyo bari gucuruza gusa. Igikoma kigezweho kwa Gerard se? Papa Sava, uzi umurongo uhari? Byihorere. Reka da. Umva, nicyo cyonyine kiri gucuruzwa ubu ngubu, abantu bose bo muri karitsiye bose nibo bari. Uravuze ngo ukiguze amafaranga yanjye naguhaye se? None nari kukigura iki? Degede, mbabwire ntimbahe akantu twiyubutse ibyahise, umugabo atumize igikoma. Ese niba aricyo yashakaga? Uretse gato gusuka icyo gikoma, Masava. Hanyuma areke. Uretse gato, ndimba, ibintu ukoze koko nibyo? Umuntu w'umugabo aricara avuze ati reka mbahamagare nk'abagabo bagenzi banjye bavandimwe, muze dusangire agacupa twiyondore, nawe ukoze komande y'igikoma koko. Ariko se mbabaze mwa bagabo mwe, oya. Oya, musukire icyo gikoma. Murinda kuburana ngo ndimbati ngo igikoma, ntese umuntu ntabwo atumiza icyo ashaka? Ariko ku buryo mbabwira, Eh? ngenda bagurira akantu gatumiza igikoma. Nyiherara. Akagenda ufatamo akantu, akira ikibasumba. Papa, iri nyamarata tubyihorere. Genda woya, buretse njye hari icyo nshaka ko buretse hari icyo nshaka kumenya, buretse digidi. Ko ndimba. Urumva ukuntu karyoshye? Igikoma n'inyama koko, ariko Abanyarwanda, abantu uko twari dufite uko tumeze, ubu igikoma ugitumije ute koko? Ariko mwa bagabo mwe, Papa Sava nawe digidi, Niki se? ntabwo tuziranye? Twamenyana se? Hanyuma iyi minsi ishize ntabwo tuziranye mwa bagabo mwe? Ngaho umugabo utaranyweye igikoma, wenda simbizi, abagore banyu ntimwicaranye ngo barimo barabumva, utaranyweye igikoma nazamura urutoki ahamanye n'umutima we. Hanyuma avuge ko atigeze anywa ku gikoma. Nimwari mwarabigize intero, muvuga muti: "Maze rero ubu ku manywa tuzajya turya duhage, hanyuma nijoro tunywa agakoma, burya nako gafata mu nda." Ariko ibaze, ni ukuri kw'Imana, none se kumva ko icyo gihe nyine ari iminsi itari isanzwe, tukaba twasubiye mu buzima busanzwe, igikoma kiza ku karubanda, nicyo ushatse kuvuga? Ubu kuba minisitiri yarakinaga n'abana, agakina amabigibigi, yimurire amabigibigi mu biro, dore général wakubitaga akamarimari we mu rugo ajya kugakubitira mu biro, hanyuma umugabo ukorana n'umugore we kubera ko saa 4 dore Oya, ahamagare avuge ngo ngwino ducane kompiyuta mu biro. Kompiyuta, ibiro bihinduke uburingo. Ni uko ku manywa hari igihe babikoraga, ko Abanyarwanda icyo baziho ikintu kigira umwanya wacyo, nk'ibi biba bije bite ko? Ariko reka mureke gukomeza kunyiba. Ndimba, nta bintu tubwira aha ngaha, genda. Ubwo se ugiye kuvuga iki? Ariko urabona ma Ubwo ugiye kuvuga iki? Cyakora cyaramuyobotse. Igira wakigwa ryo. Ariko reka mbabaze, impinduramatwara ni iki? Ngo? Ndababaza, impinduramatwara ni iki? Ubu muri make ashatse kuvuga ngo ni igitekerezo mbese cya kigabazanye Ni igitekerezo nyuma cya y'ibihe kigabazanye. bikaze byo kubwira abagabo ngo banywe igikoma mu ruhame. Mu ruhame. Ubu ni ukuvuga ngo baze bicara bavuge ngo harya ubwo babyita nk'iki? Impinduramatwara yazanywe na Ndimba. Ngo Impinduramatwara oya, mu y'igikoma. ishuri ngo iyi mpinduramatwara ngo yaturutse Y'igikoma. ku mugabo witwa Y'igikoma yaturutse ku mugabo. Nyine. Nk'uko bigira Ariko mureke mbabaze, Martin Luther byeri King. igura angahe? Harimo ibiro bingahe by'isukari? Hanyuma tuve ku isukari, harimo ibiro bingahe by'ifu, ku buryo mwanyiha mbega mukumva ko icyakorwa icyo ari cyo cyose ku gikoma mwebwe mwagihindura? Urabura niki? Ni impinduramatwara urayizanye. Impinduramatwara ubwo ni nka Martin Luther King cyangwa Mandela arwanya nyine apartheid, nawe uzanye impinduramatwara. Ariko se da, reka tubyemere, wa mugani uzanye impinduramatwara, ni n'uburenganzira bwawe, reka tubihere iwawe, kuko impinduramatwara se nigera ikiheraho n'aho ituruka. Reka ituruke iwe, ntajya asabisha abakobwa, ntajya asabisha abakobwa. Sibyo? Murare mushyashyane, ariko ntibazarara, bazabishigisha mu gitondo kugira ngo bibe bishyushye. Urumva, mubyuka mushigisha ibikoma rwose, ingunguru muzuzuze. Maze rero batwakiriza ibikoma. Bazana amajage n'amateremusi n'ibikombe. Nk'uku twicare mu ntuza duhuhemo. Muri salle badusarive igikoma, bamwe bahuyemo, abandi bahorobye, za kamera zikamera, turebe uwo munsi. Ngaho risha turare. Hanyuma se muzi se ko itari bumanuke? Erega mumenye ko umva mu nda nta cyumba kibayo.